Quest Initiative ni gahunda ya MTN Rwanda igamije gufasha mu byiciro bitandukanye mu iterambere ry'imibereho y'abaturarwanda. Kuri inshuro ku bufatanye n'umuryango w'ihuriro ry'abafite ubumuga ni DOR, batanze insimburangingo n'inyunganirangingo kuri bamwe batari bazifite. Uyu ni David Kayitare ushinzwe imikoranire n'izindi nzego muri MTN Rwanda. Kuri inshuro tukaba twari twaje gutanga bimwe mu bikoresho twabemereye. Muri ibyo bikoresho harimo insimburangingo n'inyunganirangingo akaba azahawe abantu batandukanye, akaba harimo n'inkoni yera zifasha bamwe bafite ubumuga bwo kutabona, ndetse tukaba twatanze n'aya marinete afasha abangaba bafite ikibazo cy'uruhu, kugira ngo by'umwihariko bo bumve badahejwe. Ndetse no ku mashami yacu ya MTN abenshi aho mugenda, kugeza ubu ngubu hari ishami rya Gisozi twashyizeho kugira ngo rifashe abangaba badafite ubwo bushobozi, ndetse mu yandi ma service center turateganya kubikora uyu mwaka. Bamwe mu baganiriye na Radio DC na TV 10 nyuma yo guhabwa insimburangingo n'inyunganirangingo bashima iki gikorwa, bavuga ko bizabafasha mu mibereho yabo cyane ko bari barabuze n'ubushobozi bwo kuzigurira. Nishimye, nahawe proteze iyo nari mfite yari yarashaje, rero kandi kubona indi nyine ntabwo byari byoroshye. Rero ndishimye ko uyu munsi mfite proteze nshyashya kandi nziza, iri digital igezweho itameze nk'iyo nari mfite. MTN ibishimirwe cyane, ishimirwe kuba nyine yarafatanije na Nidoro ku gutera inkunga abafite ubumuga kugira babashe kubona insimburangingo, kuba baduhaye inyunganirangingo mu gihe tutabashaga kugenda nk'uko tubishaka, ariko ubu kuba baziduhaye turishimye, turanezerewe. Nsengiyumva Jean Damascene ni umuyobozi w'ihuriro ry'imiryango yita ku bafite ubumuga Nidoro, avuga ko ibi bizafasha muri gahunda yo guhindura ubuzima bw'abafite ubumuga, bityo akaba asanga gikenewe n'ubundi bufasha bwisumbuye kugira ngo abafite ubumuga hirya no hino mu gihugu babashe kwitabwaho. Uwabonye insimburangingo ni insimburangingo nyine abonye kugira ngo ubuzima bwe buhinduke, imbogamizi yari afite zigabanuke. Ibyo niyo mumaro nyamukuru, ariko cyane cyane birahindura imibereho ye mu buryo bwagutse, kuko byoroshye, bigiye koroshya uburyo bwe bwo kwigenza. Uru ni uruhare rukomeye. Ntabwo njye uruhare rwa MTN muri iki gikorwa ndurebera kuri ibi ngibi batanze, ahubwo ndabirebera mu butumwa buhamagarira abandi gukora ibikorwa nk'ibi biri bugere ku bantu benshi, wenda batari banazi ko bishoboka gufasha abantu binyuze muri ubu buryo, wenda batari banazi ko bishoboka kandi bafite ubushobozi. Nicyo gikorwa gikomeye MTN ikoze, itanze urugero, ariko kandi inafashije no kumenyekanisha ko hari abantu bakeneye ubufasha nk'ubu. Abanyarwanda bose bafite ubushobozi bakwiye gushyiramo imbaraga. Muri iyi gahunda MTN Rwanda yatanze inkoni yera zisaga 100 n'insimburangingo 120 na proteze 5, ndetse na rinete zizafasha abafite ubumuga, byose hamwe bikaba bifite agaciro ka miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda. Ubusanzwe MTN Rwanda ifite gahunda nyinshi zigamije guteza imbere abaturage zirimo Connect Women na Business, akaba ari umushinga ugamije guteza imbere abagore cyane cyane abafite ubumuga. Iyi gahunda yiswe Twese Initiative yatangiye muri Nzeri 2021, ikaba igamije kuzamura imibereho n'ubushobozi by'abafite ubumuga.